natangiye gukora akazi mu 2007 kandi nari umuyobozi wa koperative y'abahinzi b'icyayi ikorera mu karere ka Rulindo. Inzira yose nanyuzemo nagiye ngerageza kuba umunyakuri, ndwanya akarengane, ndwanya ubujura. Mwese yabashimiye ku cyizere mwagiriye mwongera umujyanama mukanyegeza abumuyobozi w'akarere. Ndashimira cyane abakandida twari kumwe dushaka uyu mwanya kugira ngo bashime uburyo twabanye muri kampeni kandi imigabo n'imigambi yanyu nagendaga gisoma nayo mvise nzakora uko nshoboye nayo yinjire mu yo tuzakoresha duteza imbere akarere kacu ka Rubavu kandi namwe muzambabarire tugumane tugendane ari igihe utahe muzasimbuye. Bayobozi, ikintu navuga ninjiye mu karere gasanzwe gafite ubuyobozi kandi bukomeye bufite njyanama yakoragamo umuntu umwe ariko bari barimo nibo benshi bari bakayoboye neza. Ndagira ngo nshimire inama njyanama, nshimire abari basigaye muri komite nyobozi kandi nshimire n'abandi mwese mwakomeje kubafasha kuko aka karere kanyuze mu bihe bikomeye ariko gakomeza gukomera biza byakibasiye bigatwara ubuzima bw'abaturage ba Rubavu bikangiza imitungo yabo. Kugira ngo mbabwire ko nabikurikiraga kandi byanyeretse ko mufite ubuyobozi buhamye bukomeye. Ntabwo rero nje kubavuguruza no kubakerereza ahubwo naje kugira ngo dukomeze tugendane kandi kuba niyongereyemo bizihuta kurushaho kuko haburaga umuntu. Nsanga uko nshoboye buri munyarubavu wese yishimiye ko ubuyobozi bwakomeje ndetse ko twakomeje gutera imbere uko twabaye benshi kurushaho twari tumeze mbere. Nzaharanira ko buri mukozi w'akarere wari usanzwe mu karere atazigera yumva ko habaye impinduka zizamusubiza inyuma ahubwo tuzajya imbere byanze bikunze. Ubuyobozi rero burasanzwe, ntabwo ngiye kuvuga ibyo ngiye gukora kuko ibyo ngiye gukora bizashingira ku byo bari bagezeho. Tuzabanza tuganire mu byiciro bitandukanye. Hari inama zitegurwa n'itegeko zihuza komite nyobozi na biro y'inama njyanama. Mwumve neza icyo njyanama itwifuzaho. Natangiye gukora akazi mu 2007 kandi nari umuyobozi wa koperative y'abahinzi b'icyayi ikorera mu karere ka Rulindo. Nyiyobora neza biza gutuma ngirirwa icyizere cyo kuba umuyobozi wungirije w'ako karere mu gihe cy'imyaka icumi. Yakoze neza, ndashimwa umukuru w'igihugu ama kuba umuyobozi mukuru ushinzwe igenamigambi muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu bimaramo hafi imyaka ibiri aza no kunyohereza kuyobora inzibacyuho mu karere ka Rutsiro mu gihe cy'amezi atanu kandi nabwo nabonaga hamwe n'abaturage nasanze barishimiye uko twakoranye. Byatumye mbona umwanya ku isoko mu karere ka Rubavu nk'akarere gafite umujyi kari mu cyiciro cy'umujyi wunganira Kigali
akarere gakomeye ndavuganye uwagerageza muri kare akarere akabera umujyanama mwabiyemereye ariko ndabona umunyemereye nana kayibo ushaka umujyanama nabikora ariko mwongeraho n'akarere n'abahawe gukora guhuza ibikorwa by'abayobozi batandukanye bakarimo abafatanyabikorwa n'abaturage naharanira ko buri muntu wese uruhare rwe agira mu iterambere ruzamuka kandi nkarugaragaza mu buryo bugenda ruzamuka buri cyumweru namwe mukabimenya ikindi ni uko abagabo n'abakuriye n'abayobora neza bakishima kandi serivisi nziza inogeye umuturage ikazamuka nk'uko byari bimeze ariko bikazakomeza kuzamuka neza namwe mukabyishima naharanira ko ibyo twagezeho bwanyu za rubavu nta na kimwe cyasubira inyuma ahubwo tukabyongera kandi umujyi wa rubavu ibiburamo byateganyijwe bikageramo ukaba umujyi mu by'ukuri mwese mwishimira ko ari uwanyu mwawubereye abajyanama kandi yewe naharanira ukuri muri iyo nzira yose nanyuzemo nagiye ngerageza kuba umunyakuri ndwanya akarengane ndwanya ubujura yewe mbese navuga ko mutazicuza kuba mwarantu reka nsoreza ahangaha nabibabwiye ibikorwa nibyo byaba byinshi muramutse muntuye ibikorwa byanjye biri kugenda ndabashimiye murakoze